njyewe ntabwo birenga mu kwa karindwi ntabwo uzi imodoka ariko usereka ngo bazenguke kuri guseka kiramani buriya bukwe ntabwo buhenze kuruta mama rukurura nanjye nakubwiye biterwa n'ikintu umuntu reba si ibyo se ushobora kugenda ukagura ubwo butaka uri kumva nigeze kujya muri aniveriseri y'umwana umwe wari wagize ibibyeyi bantumiye ngezeyo hano ikavuga ngo uhise n'imisatsi ngo yambaye nabi pe nawe yarabitegeko ngo yambaye nabi nkongera umuntu wadanje ngo wambare ibintu birenze bari kubyumva umwana muto muto ufite nk'imyaka cumi n'ibiri igihe umuntu wumvaga nyine ngo wambaye imyenda y'ubururu n'umutuku ntabwo nkurikije umudabona utarenze pe abivuga kandi bishyira bivuze ndi kumunatsira iryo jambo rirambye pe kandi niryo umwana mutoya ubivuze ahantu nzi ndibuze kubihuriza harimo ukuntu umusani pe niba ibyo bintu utabishoboye niba udakeneye kugura ako kamodoka ariko nanone ibintu byo kwiruka imihanda nabyo bigabanya si byose bigabanya wibere mu rugo si byo ujye uvayo nta kamodoka wenda wagakodesheje ugaragare neza muri abo bantu wasize kuko hari abantu wasize urazamuka uramenyekana igihugu cyose kirakumenya ariko uva wa muntu biramutangazaya kubonye muri gukubitirana ku kabayike mweze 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 muri turi kuri the choice live lieniizina <laughs> no, no man cumi n'itanu dore umva ib ngaho ugira ngo ndigukubeshya wari waranze kumwitaba sha itwailiitakunyitaba mvuga niukuza ku ndeba ngo wacungaga buri gihe nari akaba ari bwuza fureshi ariko nta ubwo ikibazo cya mbere tugiye guheraho ni wowe ugiye kukibaza mitoto nta kibazo ngaho kimubaza mitoto yesi isi urawukomeza cyangwa nawe urawukorera nka fawuzi

isimbinomu nk'uyu ngera se iyo bintu mbona habihishe ntabihishe ntange kumva n'ibwirabibuzi mbona mbese ntabwo umuze ntawe nzi murwayi umukobwa uzwi mu mafilime witwa isimbinomu ushobora kuba atakiri nk'umunyarwanda ariko ariko ariyo nk'umuwe niba uzikora ureba umuntu watuzanye uge banze bambaze nubwo ntabisubije ntabwo mvuze ngo ntabyonzi n'ibyo bintu mvuga ngo ntabyonzi wowe ubona gusubiza mbere ya bose uzikoraho ariko arabyihangane ushaka umurya hirya urashaka umuzirira ntabwo nabikora nawe arahereza ahubwo ntagaciyemo nyine n'ubwiririko saa rya mbere wakoze gusumba bose ariko ni intebe mwamaye niyo ndende iyi ntebe niyo yatumye biba gusa nshaka ukuntu wicisha bugufi turayizamura ikibazo ntabwo uriyuzamuye noneze abitsa urumva bitari seri umuntu igatange kuyayicara akakujya hejuru ibibazo akabisubiza mbere yawe rwumva atari kukuzira ubwo mweru rero mwakirishije mwamaye intebe ndende mukamuha intebe ndende cyane uyu ni intebe ndende mugusumba ku ntebe akagusumba no kutari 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 ibi nk'ikinyarwanda kiba igihe kubitari intebe so bido bimeze biti ni fureshi kabiri eeeeh nah kabisi ubwo twari duhereye kuri itsimbinome ariko nyirango ni itsimbinome rero ntibashaka kuvuga ndakeka ubwo nibyo byose kubera bitangizwa na na byagendege fanike navugaga ni n'iminsi yabaye minsi yari mu ba mu bisonga bya minsi umwe mu bakobwa ubu ni umudogiteri arangije ubutare uko biri kose ubu guhera ubundi amumenye ko mujya gusa foneke feebiza hey, mm. <laughs> mm. <laughs> foneke rero abakina ari umumotari wa mitsutsu mu businzi bukabije wowe mm. <laughs> urabona ko n'ubundi ukuntu uri mm. kwaktinga hano ese uri kwakitinga <laughs> <laughs> cyangwa ni wenda ntibukabije ariko umuntu ari kububona ubu reka cyangwa ni kure izo muri uriya mwaka washize zo zikindi mariko ubungubu mizi fureshi waraziretse inzoga eeevuze umwaka ushize ibino bintu nimba ivuga ko induru ziravuga uyabareke yerekane

abavuye ku isi peyi kino koko ko ari makumyabiri n'ebyiri n'isengwabiri habanje icya deni na none ararararaba ntabwo byari byo pita kuko urabona ko abantu ntabwo bari bashyushye nta nta mbuga hari nkabonaga badafite badafuka atari ku wundi ntabwo kujya imbere haribwa ugasanga umuntu ari kuririmba abantu ntibishime ntibishime wazamutse ugiye kumutabara ngo umufashe kuryoheye ishyashya ariyo bagiye kumaze kuba ariyo nyirakazi uko ntugariro aya naragenda neza abantu bakishima kandi baraguteruye bati ni mujugunye aza bidone zihari abayabito zirahari batibungurire uyu mwana nta munugezi umanura njye nivanye kuri sitete nitse amarondiko yaguteruye nkabona arimo arenda kuko urenzamo karekarekare kwibuka yabiganye ikindi ntabwo nange bijyanye kuri stage ni daburayi wajize wanzamuye kuri stage abantu babivuzeho amagambo menshi urabyibuka ngenda byibuka agavido karacicikanya ariko na nimba ufite n'agasajenike mu ntoki wari ufite agacye akasajenike ni bari mu kazajenike niho hari agasajenike karabashye niho agacye agateka we

tugafu umupapa pe urabigira ute ko imipaka yungaye akenshi nibo bazaga guhaha ntabwo ari twe twajyaga imikekesha ibaze ko kuva nabaho nabaryo n'indagara ntoya mpamvu indagara z'ubundi ziryoha urabona udashyira uturaso ku mubiri we mubanze umubaza havukana ntabwo yahavuga ko agira ubwoba bwinshi bw'ibiturukayo niyo mpamvu birinda gukora amakosa hahaha uyu yamaze uhaginisha waginisha iriya ntara nkuko n'ubundi barahazi ntibarahazi ngenera imaze kwidekarara kandi kuhavuga se kuvuga ikibungo ugire ngo ntabwo nabivuga ikibungo ntabwo ntavuga kubyara nayo komisiyo ntabwo ntabwo ntamurenganya uru aho hakwera ibitoki bingana kuriya niwe ngwino rwagwa niwe ngwino rwagwa niho bivu urwabo rwa idarapo buriya nabwo naziritse ariko warwara ushobora kutarunka rege aburiya kunywa biratandukanye Rega ngewe n'ubwo abantu banabyumvishe nabi bita hano hari ukuntu usoma icupa senya uri kumwe n'inshuti zawe bana tugasangira icupa ukisanzura ukabasetsa njyewe iyo unanyweye icupa mba mfite vibe vibe za danje ahantu undi nta n'ubwo hashobora gukonje mba mfite sitori nange simba nzi ahantu uri kuzikura hari n'igihe mvuga ibintu nkumva nibyo hari n'igihe ngemenya n'igifaransa nkavuga igifaransa kandi ntacyo neza ubu rero twizere ko hano hantu hagiye gushyu bitagaragaza ntago none ubu hagiye ni ukuvuga ngo niyo nitayemo iyo nabaga nitayemo ubu ntabwo witayemo ubu ni kuri kwica impano bishoboka impano ntabwo uzi ahantu henshi uhagarika kwihitamo kandi bigukorera ushoboka ko uyu munsi bamutaye neza na rinnyi ni kukubwira ikibazo ahantu cy'abagakina ugasanga uri kumwe n'inshuti mwitayemo ubabasekeje ubuzi kari murori mu gitondo saa saba kakota ukajya wumva inkuru ka na ka gutya na gutya kagira ngo ari mu biganiro mu kazi tujya igisenge twabonye akazi buriya ni mu muri kasigaye ya atica akazi ibintu nk'ibyo hasi iyo bimeze gutyo ukabona bishobora kukwicira kariyeri hari uburyo ubihindura mu yindi sisiteme

ya ni ukugabanya kuko niba biguha vayive byaba ari for wishe tarenti yawe n'imodoka rero buriya baravuga ngo iyo ifite mesansi ihagije iranyaruka none ikuremo igendite ntibagumisha aho ngaho ariko wayigama ikagenda vorwa none ruzi vuba bagukomeza kwita moda none byagenda gute buhoro kugira ngo vibe zitabura ziba imeze neza tujye tuvugisha ukuntu imbere ye iyo yazi akaba yazan nka hano iminsi imari irashinze mwabuze uko umuhanyura kandi irashinyitse kwanga ko ibanginzi ni ukuzanye uko yavuze vibe akandagira mbere ku bundi mugahita muteruwe mukajyana no kwa muganga iyi minsi yose ni urugero nyine uri umva vayibu yabaga ahagazemo kugira ngo akemure ikibazo yatezaga ikindi kirenzeho ariko byari ibibazo amayoga yaratanze kuba menshi noneho n'inshuti zimaze kuba nyinshi kandi inshuti zita kwifuriza ibyiza zishobora kuba zinabikwifuriza ariko kubera ubuzima mubayeho ako kanya ibyo byiza ntube wabibona si byose kuko njyewe wabyibura niyo nasomaga no ku gacupa ubu ejo ntifite nk'akazi tugahura ukanamo agacupa ejo sinakoraga wenda umuvandimwe urabizi ejo nabwo hagira undi intamo iyo umwe yaburaga undi yarabonekaga mbona bitangiye akazi ndavuga ati noneho mbona bitangiye no kujya mu bantu ngo banyweye kuri siteji bike amwana ndavuga ati nyamara bya bintu ndabona bitangiye gukara ndavuga ati si ubundi ubu ngubundi mu biki ubundi ubundi ubungubu umuntu ntiyahana akagora akagashyira mu etero bari murugo akajya byuka agasoma ariko agakora akazi urumva ariko so ingihe kintu imana ni uko ibyo byose nabashije kubinyuramo ntibyibinongere ngira ngo aranabibonye ari ahantu se wongeye ku wa kabisa nta kavuyo nigeze kumva cyangwa inkuru bakuvugaho byararangiye ibintu bimeze neza ndasa neza abantu bakavuga bati izo nzoga mitsutu bati usi buriya pita bati buretse nk'ibyo nigeze kurwara umunsi umwe umpamagaye mubwira ko ndwaye ntabasha gukora ikiganiro ungurira imbuto urabyibuka buriya ufite uburenganzira bwo kumbwira ngo ni cyo tujya urya imbuto urebe ko washyira uturaso ku mubiri ariko umuntu araje nta kugura mu maranyo ni umwaka ntariya kugura n'agacupa ngo wagabanyije inzoga ntariya nakugura ntiyangacupa ka mbere yuko bakubwira ngo ugabanye babanze bagutebo babanze banhemo kandi ngenda nawe bwateye igisubizo cyane cyo kuva ku nzoga

hiryo rero niriizashakako azivaho ibyocyanaagabanya aziveho aziveho banze umutemo rero cafoe womva nkubwire kuva twamenya a imyaka ibiri gye gushira angurira gacupenurirawacmaeee ku yambere nzakugura muiterem imwe none niba agiye kuzimya inshuti iyo yazinyweye isuku mwe nawe kica umugamo akaba emusiteri nto haje amusiteri nini nsera ukarika imwe z'ubw'urugo ni ebyiri imwe ryica umugamo ako ni akarawundi kamwe ako ni akarundi kamwe kazarebye ntibemere ahubwo rawundi zingana unyemere rawundi zingana rawundi imwe rero ntibaho

utazamekera ui ete kuk amahirwe nafite niuko mbimenye fagtire ishobora kubihangabya umenya ubwenge arikohhmerer eshatu ku ya mbere ayo makuru azakugera eeeh eze ni kuya mbere z'ukwa karindwi hazaba ari kuwa gatandatu azaba n'umupira z'ukwa karindwi z'ukwa gatandatu z'ukwa gatandatu wo gusoza ni ejo bundi kuwa gatandatu ngewe ntabwo ntabwo guhera mu kwa mbere kugeza mu kwa karindwi ntabwo nzaba ni ukuri pe uzaba utarasumba ku icupa twabikubahire kuko sinabikuba bwese wari bwambone se kuva mu kwa karindwi twiri twirirwa n'ese ariko rero wabuze kurigura ntabwo wabuze kugira ngo unarinde cyane nuko uzarigura ushobora no kurigura we ntabwo wabuze kuzarinda si byo tujya tujya tuvugisha ukuri kure wenda n'abantu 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 tujye tuvugisha ukuri ku muntu wasomye agacupa k'umuntu wasomye agacupa ari ukuntu umuntu aba afite ibintu by'ibyishimo ariko reka mbabwiza kuri pe njyewe ni mwebwe njyambi babwira ngo kuva mu kwa mbere kugezeho ngubu nta bintu by'ibyishimo byadanze nkigira ariko byampaye amahoro byampaye amahoro kandi binanyongerera n'indi mu kazi mu kazi kawe hari ibindi bintu byinshi wagezeho yewe kunagezeho numva ko shoyisi nziza rukureka uramutse ubibashije kuyirika inzoga wayirika burundu sibyo imana ikomeze ibimfashe ariko nanone abantu rero bakavuga bati mitsutsu bati n'ubundi wisamye wa sandayi bati abana bari bakumere nabi muri komedi bari baragusize pe bati mu gihe wari uri mu gacupa barirukangaga mu kazi ntabwo ayo makuru yumva ba hari agakoza akazi abaforomo bakavuga baturanze ndetse ntabwo ndogiteri nsaba imisatsi namo bateje gute kandi dogiteri nsaba akora ibintu bye kuri ntabwo dukora ibintu bimwereka ugiye kuvuga ko ari ukubera izo nzoga imbere ye hari abaje si ibyo araza kandi we ntiyabasimbuye kubera inzoga bivuze ngo na nsabi azavaho haza undi kandi nazavaho ngo kubera kwenda yanyweye inzoga buri muntu uko aza haza undi nk'ubu tujya dusoma ibibiriya kw'abantu ko bagiye babaho ariko natwe mu mate kubaka akanya turiho ariko urabyemera ko aho nsabi yaziye mitzuzu yagiye nk'uko uri kubivuga ntabwo navuga ko yagiye uri kubita ngo yazi ngo ave ngongo n'ubundi ngo haze unda aveho uvuga gutyo nyine bijyanye n'uko abo bantu babibona Sabi yaraje kuko yagombaga kuhagera kuko urugendo rwo yarutangiye kandi icyo ari cyo gihe cye cyo kuhagera bakamubona inshuro nyinshi nyinshi ikintu iyo ari gishyashya kibe kibi cyangwa kiza umuntu yirengagiza icyo asanzwe areba azi ko ari na cyiza akajya kureba cya kindi ataranamenyaho amakuru byanga byakunda rero nsabe cyari igihe cyo kuhagera abantu bakamumenya na nyuma ye hazaza abandi kandi nawe agihari nk'uko n'ababanjirije imisatsi baracyahari kandi n'aba bose baraza bagakomeza urugendo kere gusa umuntu we iyo yikuye mu kibuga none se mitsi utekereza ko ari iki iyo bakuvuze bavuga n'iterambere rya nsabi ugasanga barimo barabigereranya ni ukubera icya mbere nukuvuga ibintu umuntu wenda yigezeho sibyo siburiya ibintu afu ibintu umuntu afite none ni gute ushobora kugereranya ibintu byanyu na nsabu utazi ibintu byanyu kubindi dore ndavuga mukazi iyo bababona wenda banga arimo gukubita nawe izuri gukubita aho bigera aho bigera viyuzi viyuzi uburyo bigera kure wenda na viyuzi ubwo zirimo eee biterwa biterwa kuko nsabi afite ibintu akora bitanu kuko ngewe si nsabi si byose kandi nsabi ntakora nkanjye afite abafana be nange ntagire abafana ba mukagira n'abo muhuje so yego agira abafana be agira abafana ba nge akagira n'abo uduhuje rero uyu munsi nshobora kugira viyuze nkeya nshobora gukora akantu kagaturendinga nsabi nawe nshobora gukora akandi kagaturendinga so nibyo duhoramo si byose ntabwo wavuga ngo uyu munsi ngo nasubiye hasi si ibyo musabe yazamutse hejuru kuko ejo usanga ibintu byanjye wenda bitarebwe cyane n'abo b'aba ngaba bitwa ngo bagira viyuzi nabo hari igihe kigira viyuzi zikabura uri kumva ubu ngubu sinasohoye indirimbo ejo bundi n'ubu ngubu ifite viyuzi zingana abongera iri mu bihumbi ijana na rero baracyari mu ijana nteraheruka ngo iri mu ijana nawe magana abiri mirongo irindwi ntugize muri magana abiri mirongo itandatu n'ubundi wuzaga rero isi senderi nk'umuhanzi wa ririmbyi ukiri kuvuga isi ku buryo wagereranya mitzikasa ntoya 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 ntacyo nyine mva mu bwirefuni ahubwo uvuga ngo hari abandi bahanzi wenda mbavu nuko nagiye kumuvugaho nabi

ahuowe bari gua uraua tukabadukatinz nao yaikoz nizi engaho uterurhobbabaz ukomeze wavuyemo uti wavuyemti nsabafite ibintu byo akora nane nkakora ibyanjye ati dufite n'abafana duhuje mujya ku ndirimbo

isiganwa ry'amagare hari ukuntu umuntu yari gukora ku giti cye buri wese ahagurukira ku minota ye ahubwo bagacungana buri wese n'iminota yakoresheje kugira ngo agere aho agiye nabo kuba batarazi igihe kimwe batari no mu irushanwa rimwe umwe agaragara ukwe bitewe n'uko ari kugenda ngiye kuvuga ku ndirimbo indirimbo ye kugeza iri ibihumbi magana abiri mirongo irindwi hafi na mirongo inani yasohoye igihe kimwe ni iya senderi kandi zose zijyanye ku bintu bimwe by'amatora si byo abantu bayirebye iye barayikunze bashyiraho na komenti zayo hari n'abagarutse kureba iyuya si byo ariko iye iyisiga muri viyuzi ntabwo bishatse kuvuga ko we sendera atagihari ngo hari uyu si byo kubera iki ibintu bakoze biratandukanye reka ngo uce mu ijambo si ibyo nta mitsusu n'umuvandimwe ntabona natuma umukubitira amwigurira ngo nce cye abantu baso indirimbo z'amatora ko ari benshi kubera icyuma gufata sende uriya ni abakomediye bose dore impamvu ugiye gutanga dore impamvu ugiye gutanga ni ni ingingo ndengerayo rero si byo basohoye ku munsi umwe basiganwa amasaha abiri yonyine ameze yaranamukurikiraga cyane anabireba vuba ati mugenzi wawe njyewe arasohora aryamuhe uretse ngewe nabo niyasendera imbere nkuko nsanzwe n'anamunsi yuyu nyibona nyuma si byo gushyiramo utuntu tutarisaba wari wamuviziye senderadutanzeatariko ibyo yigira byose turamwicantabwo aricuuretse na n'ikibazo biteje gusa ngaya igihandura inga ariko ubu hita arabyumva ukuntu wari umwe mwamuvize wubura muti byo yari igira ati ariko ni ukurigena navuze kuko viyuze zihari ntizigaragara nawe ashobora kuba yararebye akavuga none si yuko nciyeho yandujije iki akaba yaranavuze ni kuki k'insu mbere y'iyo nsura nyuma wahasanga nari bumusike sibyo ariko ntibishatse no kuvuga ko indirimbo ye ishobora gukundwa inipubulike bitari kuri yutubi sibyo kurusha iya mitsutso icya kintu cyo kuvuga nyine abantu mutari kurushanywa mu irushanwa rimwe umwe yagusiga bitewe n'aho ari kugaragarira ariko mu gihe undi yagusize none ahubwo hari umuntu utarumva indirimbo ya mitsutso yumvise isi yasendiriye cyane hari n'umvisi ya senderi utarumva iya mitsutu kubera iki ahantu bitandukanye senderi nashatse kugeranya abantu babiri gusa ariko sinashyizemo n'abandi bantu senderi n'ande senderi na mitsutu ukomeye ariko waza harimo akandi kantu mitsi ushobora kuba hari ukuntu wabwiye umuhungu ati araramuka ducize senderi ngewe nk'ubwizigure indirimbo yanasohotse n'ahari yande yangi ehehe ureba igiheze ngende ndi mu ntara rwaje umubyeyi iyo ariko ntabwo ujya utega ngo iyo utashye agatarukara bikurikira neza haraho umwari wabona ariko kandi hari umuntu yakagiye akagenda nyamara ngo ashobora kuba ari icy'upfa na sende

uko byigaragaza se birya byarabuze abazangiza bizamuye ubu wa mbere ushaka gutwara izuba ryatse buhurasira zubura ngo natuzaniye ibintu by'imihigo bitunaniye ubwi ku gake urumva rero umuvandimwe ibintu byo kugira topic isendiri tubyihuriretopic tuyigire uw'indirimbo uzari ririmo icyambere ni uko twese twasohoye indirimbo kandi nta n'ubwe n'andi nasendiri uti tumutorinaba shaniburizi ntabwo ntibayisohoye rwose uvugaho ubwo shaniburizi yari kumwe n'andi yari kumwe na kawucu kawucu

warabyibagiwe ubundi we uri inyuma ya kamera rezo kuba akubwiye ko akarere kangombari akacumi amakuru agomba gutambukira igihe arebye mu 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 mubwo turebere bugesera utubwire n'umwaka umwaka ushize muri uyu mwaka ntakambereukomezddikubea iindirimbo ibyo gakora ubu twubatse sitadi dufite etage dufite umuhanda twabasa imihanda muibahubwo duseuseee umunyabugeserajye guteza indorakare umutuku ntange guteza imbere akanyenyeri hano mu mayiteri yaregamiye ubwiza ugura imwaka uriya mukanya huza arwaye noneho kugira ngo beme ko akarere kangwa ubu ngubu uyu mwaka kari buba ka mbere imihanda mu midugudu urumva twateye insina za kijyambere buteye akarabaye akamba makumyabiri buri wese akaba ari amakuru yaburete ariko ngoma ntabwo ari niba bashyize inka yihengetse hariya ni mu mutara ni ikayonza niba hari nk'ireba ntuzi ko nawe banayikuyeho nari bayikuyeho hari nk'irembo gutya cy'inzovu ariko niho ukatira ujya ngo njye mu rugo nyine niho ku cyapa kigaragaza umuntu wari wakoze iriya nkana we bazamushaka bamutuzanira ubundi abantu bo kuri yutube uko bakora interiviyo batuzanira umuntu wari wakoze ya akayihuse barabibonye yarayikoza ayirebeshe nyagatare

indirimbo yari ngeraerawamama niweukunda pietabyobimubwira uri kumva ndayiririmba kumva isharaishakaririmbye numva ku kamerodi kari ukuntu rkari ja zeniq saje nike mbana ese ubwo saje nike ni nko kuvuga imbereze gatoya ndakumva kaminuza ndakumva nkajyana na njugunj ntabwo bongera ubu no muri videwo uri kuvuga ngo aaa uruhaga rukora nike saje nike njuba urumva njugunb denetse afite indirimbo ari kurikodinga kuri atiridera ngo tedema yari amaze nk'igihe kingana iki n'ameza ngari yari aho rero indirimbo y'icy'atanu dufite tugenda imyenda amuherekeje tugezeyo shyiramo ngera ndarekodinga niba hatari kote ribundi wanda rikodinge kano kantu twaka rikodinge tundi turi kuri seti ntumva vibe ziri guhura ntushyiramo twumve ngashyiramo njuga yumvise batse ubundi ko tugiye kugira mu gihe cy'amatora aya magambo mwatsi tukayahindura tugashyiramo amagambo indirimbo y'amatora ni uku ng'uko indirimbo ye zikorwa shyizemo numva bari kuri kodinga bagashyira baka bagashyira mu mabiti bagashyiramo n'iyo ukijwe bakarigorora bagashyiramo manatira bagashyiramo za supaguru bagashyiramo kode numva ijwi ribaye neza nva leta masitaringa twumva amasitaringa numva bati ndirimba tuyisura agahuka bagahuye n'umunyozi neza neza indirimbo numva ijwi numva nzi kuririmba ho fo

bamwe mu wajya nshaka kubigira umwuga indirimbo ziravuna ntamenyerewe kujya hariya nkibaraguza amabanga nkiyambarira imyenda yange y'imikara nkakora utubanga dutatu ejo nka apulodinga n'ejo nka apulodinga n'ejo bundi nka apulodinga nkahita nongera nkibaraguza nkibaraguza nka apulodinga nkishimishiriza abanyarwanda ntabwo wandoshesha nuko narasohora k'amatora

ni idiri bose izabayitwa sinabyaye oya urumva hari akantu zo bari bakumbuye noneho yose sinabyaye hari akandi kati yongera nk'uyungu ya ti niba ukunda kagame malike veri nayisongi reyegisi uyungu ya ti shasi nakubeshyi ngo mayawe nisaba kandi ubimbwira naragupinze eeeh ubonikira manise kuko mbonahanditse ngo kiramaniempaye wewe imbere ntundi arinda guha inkuru iyakiramari umuntu wakizeho iyo komenti ye nta muntu mvuga yagenze ibyo mva nkubwire rero indirimbo narayikuze urabona ko ukuntu gukora indirimbo ukaguhasamba sobeze isengero yego indirimbo turabona ko uyikora barayiyenze nkajya nza wenda we ntabwo nakugezeho ni urugero ntabwo yakwirinda rero ufite indirimbo y'amatora

akamodoka ntago gaparitse nkurumva tuba dukunda kwitembera rwose n'amaguru kubisimosi tukimanukira nta birenze tugenda twiganirira n'abasangirangireye hakuno nkaza kukanyuzamo banzagera kuri ni ho hari ushaka kuvuga amazina mu makofi n'imiceri mu marangi noneho hari abo twanahuraga nabo bavuye gushutinga nabo bakora imiziki ari ubwo numva numva nshaka wabavuze nkabavugurirwa n'ijambo wazanayizwe n'uwuri bw'imvi ntiririmbo turabumva ntabumvisha aho namenyeraga ko indirimbo irenze nayumvishaga umuntu tudafite ikintu duhuriyeho ntajya nko kuri abo bose dukorana mu buzima bwa buri munsi nkamubwira mfite indirimbo y'amatora umva ukuntu imeze kimbasywakigumye mui koik ng yi ndirimbo zaca akuye kanaka iyi ndirimbo zaca kuya kanaka umaze imyaka ingahe ariko njye muri njega nkumva harimo akantuarukuntu umuntu aba yifite iizere u iukumaiiteciza nubwo umuntu ari kuguca <laughs> intege harwakuma arimo akantuknkajya kuwundi noneho ni ukwezi nkuru wayitatse kandi ariwe washyizeho iyi komenti noneho mbaza nkubwire pita kiramani ngewe ubwe namwisuriye mu rugo mu rugo mu nzu ndamubwanije kukumvisha poroje ubu kiramani banze na ckinge nimba ari we wa nyabwo tuba yareka twibwiriye kandi ngewe ubwitaho ari mpare kiramani ngewe igitekerezo na kimugejejeho ati inshuro indirimbo ntabwo ntago ntago ngewe kuyimucurangira gusa nageye kumwaka ubufasha sapoti kuko nari nkeneye ari nyine imyenda ni nyine imodoka zitwara abantu ni nyine n'amasapoti y'amafaranga njya kumwumvisha nk'umuhungu we uri kumva arambwira ati nyumvise igihanga n'ukuntu kimeze ndamucurangira arambwira ngo indirimbo ni nziza ariko amajwi ntago ari kumvikana nzi ukuntu we yabyumvishe ariko nyine yari na sape ritararangira ariko ni ibintu byumvikana aranamfasha yego niko yambwiye aranamfasha ama mafaranga yarayampaye ni we muntu wambwiye ngo indirimbo ni nziza ni ukuri ko muntu bitandukanye na komenti yashyizeho niwe se niwe kiramaniye mpaya wabasabusurabazi ibihumbi magana abiri mirongo itanu na birindwi na bibiri magana arindwi mirongo icyenda n'icyenda we ariko bitandukanye nyine biratandukanye ariko ibyo byarabaye ntago ari ukumutwikira impamvu yatanze komenti indirimbo itarasohoke uya usibye n'ibyo ngibyo narajya nakugira kuko ngewe ndi muri sitidiyo iri gukorwa nari mfite n'amavidewo urumva twari ariko kuko nari twabaga turi kumwe no kuri seti yiwe bahasurumba abandi bose bayisha abandi bose bazi ko ngiye gusora indirimbo y'amatora uri kumva. we yabyumva kumva nyine ntibyabindi akumva ntago bibaye ako nyuma nagiye no kumureba rero mu rugo ariko nyine hari ukuntu twita umuntu aba atabyumva neza ibyo bintu ntibwiye ngewe indirimbo akiyimpa turi kuyikorera amashusho natangiye kuyumvisha abantu tudahuriye muri bino bintu abantu batabirimo abantu bo ku ruhande njya no kureba amare Yohana hano ko nanakoresheje kariya kantu k'insinzi nanamushimire uriya ni umubyeyi pe nabwo twakoresheje aya magambo ari muri iriya ndirimbo yawe ushobora kutugira inama kuko twari twashyizemo insinzi njugana witora mugande nawe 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 firipita tora kandi nzatora yego kandi hagomba gutora noneho gutyo nikuno nayikoze nshaka uruhande ni ku musaza ni ku musaza niho nzara turabishaka nkurikije amafaranga ya rukari urumva urumva arambwira ati ahubwo aba bantu bakuremo mushyiremo ibi niko byagenze tugira iyo nama dusubirayo dukaze mwendo tora capa mu gutora aho uri hose tora n'aba bagabo turabona bafite ubwoba ni mu mutora iminsi ntabwo ngubwo bimeze zo urumva rero ni ibintu biba ari urugamba ariko ngiye kubakora n'ifitiye icyizere indirimbo yikorera n'amashusho icyambere ni uku nari namara kumva yari nziza nayumvishije abantu ncuga nayumvishije aremuka ejo bundi yari ari hano kugira ngo abe muntu twaravuganye naho ariya imwumvishije nkayumwumvishije kugira ngo nayishyire no muri ziriya abandi batanze mboni ibyo ari byo byose ibintu iyo birimo imigisha biba birimo imigisha kandi buriya urubyiruko na efuperi zitanu witezeho icyo ariko uba ubona urimo nko kwibona nko mu matora urimo muri kampani uzenguruka hose ubyina mbere yuko umusaza ahageretse yewe ndigutanga inkunga ikomeye cyane ahubwo ndi kuvuga ati umusaza mu mbavu ari reni mu ntengo nk'uwemetse ntese ngo numva nawe utari kubyuhu

ehehehehehehuri wumva ni fureshi cyane ibintu bizagenda neza aho ni fureshi cyane none uko umaze kubona ukuntu abantu bayakiriye urakurikizaho indi cyangwa urarekeye gusa nari ababwiye ariko njyewe nari ngira akazi kanjye ni komenti ntago ari ukuri rimba ariko nanone ninyenera gushimira imana nkagenda nkayikorera akaririmbo ka gosipo ntabwo bivuze ko nje mu muziki aho ikindi nimba warababwiye ngo mutore bagatora urana nyuma y'uko batoye n'uruhu rwa mwari akoze gukora ibyo nababwiye nkanabashime nzigaranye rero ibibazo birinde kubabaza icyambere

Inde? Fari P. Fari P. Awe mgomba kumuzi. Ndiyo wa kwa Kapro wapi, kwa wapi sari kuunda mumei. Pina wa Wapi. Kani kanda kuunda ukarika kuri cha cha pachi wa. Fari P

umbwira wa ruanzajya tawamubwire akantu amutuye ktekiyanyea mu gitondo uede batuguhe bameafite oriiai taao tumeze nezaumeze neza ahubwo se harhanrujama oya niba rujama izo arazim zo aipod Mereza ni meroz, chini chiga ariko nzazi sora, di kwa mazeku chini, kuchim, kuzim. Zero kai. Oi, nuguza no yeah. nguza jisoro, nuguza mazeku chini. Na go, traba nuba sabi giza kwa arujama, msa. <inaudible> Zero kai ngo mm manano manani. Itatu kani. Mm. Tano. Uh, Nzia telefonya. yee ntaza kwibeshya mubare mbebe mbabare mbebe nange mbe nshakira abantu akazi hari abantu bashaka akazi dubayi urumva katari na kanada hari kampani yitwa rama travuzi yajije irashaka kubashakira viza amatike y'indege akazi mukagenda mugakora ugerayo bagufata ku kibuga cy'indege bakujyana aho uzajya uba uva aho uba bakujyana mu kazi baguha n'ibigutunga byose aho ngaho rama travuzi mubasanga kuri instagram bitwa rama travuzi andi sikoruwa cyangwa ubahamagare kuri nimero yabo ya telefone ni zeru karindwi icyenda cumi na kabiri karindwi icyenda umunani rimwe umunani ibintu by'akazi dubayi katari na kanada rama travuzi ni shuwa deyi noneho abantu bafite famiye ni ako kanya niho banyweshyushyu nka nimero ya rujama zeru karindwi umunani umunani karindwi ebyiri gatatu karindwi gera uyu si muri mu zeru karindwi iminani ibiri karindwi karindwi itatu karindwi itanu kane asante santu ariko filipe ita mu gitondo utaragira n'ikintu na kimwe urakora kwa kwaburira ka furi zone mu mujyi airpods zanjye airpods nziza mbabwire ko ari ngewe mbitsutsu birabikurikirana we nta kintu ngemereye forite wowe umva urugendo rwose uzajya ukora muri kigali nzakugezayo uri na mote uraza kumfata gutya nawe murugo unjyane ahubwo unyore zero kuri watsapu ku buryo utazirirwa unaha amayuwe uzahakumana nimero yawe wese yawe neya cyangwa urayi impanyuma arayiguha nyuma ayiguha nyuma nange nsane mbari atamubaze isuku yakuzanye muri firime ze kuri uwo ubwo ntabwo aka kazi mwana agakora na mbere none ibaze ko igihe twamenyanye yarakaretse nkibyo zifite ngewe korona igikubitamo igikubitamo zintu byambayeho nari mfite keride ngewe nayo mfite keride bibiri na makumyabiri mfite keride ya moto no kubera korona irabizamya agakeride kaba kiyongera aburira kuri banke bitanyigurisha hariya ntabwo bigeze babahagarikira ntabwo bigeze baduhagarikira ariko hari byakuweho nk’amande ku bantu bari bafite amakeride nyine ko rubizi ubizi ntabwo twakuraga nk'iki hari ababikuriweho nyine ariko abagiye guhagarikisha ntiwongere we bakidohora bakidohora batetse ntazajya kwirirwa nandavura kubusa nitangurisha mnarayigurishije nyigurishije yisigayemkeredi isigayemo ari magana inani na mirongo itanu uzingurishije moto bamaye magana inani na mirongo itanu n'akasi ksinayisaguyeahubwo reka nibwirira abamotari mwese abanyarwanda bari impande zitandukanye z'abamotari ahantu hari abamotari ubaye umutuku nayigurisha ubundi ushaka kujya guhagarikisha ntagisora ntagisora kandi naramubuze ubundi ushaka kujya guhagarikisha ndebe n'icyo byansaba mu mbabare ku bantu babizi aragendera nyine ku byangombwa byawe byanjye ubanza agura asiranse gusa imisoro ntayatanga ntagayitanga none iragira mu mbwirwaruhame bakamuhamagara batimucucu batiri wowe ntabwo baguhamagara iyi misoro rero ni kipaki rikipaki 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 kugira ngo ibindi bikorwa ariko ntabwo ngomba kurindira ngo bigere ngaho ngomba gushaka inzira bicamo kugira ngo ngende ko ntahagarikisha iyo misoro ahubwo navuga nk'iyo plaque umuntu yazayibona Kandabura ni re magana atandatu mirongo ine i i

azamamagare kuri zeru karindwi umunani cumi n'icyenda itandatu karindwi makumyabiri n'icyenda gatatu sinjshaka ko gufatira moto ariko dukore imitasiyo ikwandikweho imve ku mazina yandi sibyo ariko niba hari n'undi muntu wangira inama yandikire kuri watsapu inzira byacamo mu bamfasha ego kuko narayibuze hari n'ukuntu bazifata bakazibaga bakazibagira nko ku yandi mamoto moto yawe ikabura kandi amadeni agakomeza akiyongera akiyongera soni wowe uri mu gihombo rero amufashe ku bantu babisobanukiwe bazamutse ubwo rero byari bijyanye ko mwamenyanye we yaravuye mu kimotari we waragikoze by'ukurise cyangwa ni muri filime gusa ku kibazo ugitekerejeho cyane ntabwo nubu we waragikoze

twigishe ngo yitwa mwikira gore ipima ko umuntu yatwaye yanyoye roko tesite roko tesite harimo akantu ka ko arimo we ari kutubwira ngo ni roko roko tesite cyane cyane ndi kubibwa nabi ubwo ni roko mwana ubwo ntubifate ngo ni aroko tesite

ubonye iwe ukoresha adiri dore igihe icyo nange kubwira isi dore ambajego naje muzane agatwanya nge naje mutwaye sibyo ni mu modoka ifite ipine y'imodoka ndi umushoferi niba irakajya mbikora umuntu akeneye umusare umuntu akeneye umusare

singayo intuzange ariko ngo iyo umusane nta modoka ugira ngo ntabwo urenze niko abafana mubibonara ntuyunda tumenya nanjye sinzi iminsi isora zavuga ngo ngewe ibintu bisekeje n'ibibazo by'imisubizo birahaye n'ubwo uri kwiyimana ibibazo bisekeje kuko utayigura ariko ubundi wabwira enye agiso n'ipatino bamubaza reka tujye duteza imbere abamotari muri ubwo bahuye

umusane yabikunje gutunga aka wapi imodoka nyine ntabwo ari itegeko kubera yuko twebwe nko mu bihugu bikiyubaka si ibyo usibye aho tuhari no kwiyubaka ushobora no gusanga no mu byatembere n'umuntu atayitunze kandi wenda kubera ubushake ushobora kuba wowe piyorite icyo ushyira imbere atari imodoka mbese nta muntu ufite inzu wubatse utega moto cyangwa ugenda n'amaguru na cyangwa na ako ibi bintu umaze kubibona biterwa n'ikintu umuntu akunda yego nibyo navuga igice ushyize imbere bityo ngereka mu bwiza ukuri nta modoka ndagura uriya ubwo tugira kuvugisha ukuri nta modoka ndagura nta n'inzu ndubaka nta n'ikindi kintu cya danje ndagura ibyo bintu ntibivuze ko udateye imbere nateye imbere kuko ushobora kugura ubutaka ushobora gushinga iduka rikomeye ushobora kugira gutya hari ibintu byinshi umuntu yakora akenshi imodoka umuntu ayigura kuko ariyo akeneye ariko pe bitewe na sosiyete tubamo ngiyewe ngiye gusubiza uko mbyunguye ndicakiye nagura imodoka si mpubeshi pe ntabwo ngo abazungu ibibanza

cyangwa bakagufata uza amande uzigere ziri hariya ujya ureka ntabwo ibyo bintu wabyirinda washaka n'umushoferi akayaguca ariko akagutwara siko bimeze wateze tagisi aho yatureka noneho n'iby'inzoga noneho mu yindi minsi se shaka pita ebi bintu nk'ubwizukuru njyerekana ibyirira basane basane mufite amafaranga muguru utimodoka n'amabwiriza mbese ubu ni ukuvuga ko nyine ziriya banga zose nta modoka nta mafaranga avamo si iyo kandi yavugaga ngo ntayafite ari we wabirwanya ni ikibazo waposita ibi bintu byose yacubije wabonaga arwanya umuko kugira imodoka iyo yari afite yari ariko umuntu ugura imodoka akagurisha mu kidorari zose yagura n'indi siko bimeze se ntabwo rero yavuga ngo ntabwo yatunze imodoka kuko umunsi abayifite ejo akaba yayigurishije gura icyo ntugerega ese nimba ushobora kugura imodoka ikamara amezi atanu byibuze utarayikoresha n'urugendo rw'ibirometero bitanu iyo modoka urayikeneye ntabyo nzu iyo modoka ntabwo uyikeneye ibaye byiza wayireka ugakoresheza abandi mu gihe noneho uyikeneye reba ni uvuga ngo nyakiso wemeranya nawe cyangwa ntabwo wemeranya nawe we yabajije we ntabwo oke tuvuge ko wapfa kwe we we yabaje ikibazo cye ni kuri ya kimeze ni niba uri umusani udafite amafaranga aho nisaba niba uri umusani ukaba ufite amafaranga uzagura akamodoka pe kuko reka ukuri nta musani udafite imodoka nta kigenda nyine umusani udafite imodoka ntibisabaneze ntabwo byereka kiriya mfite ibaka biterwa uretse unyura mu ijambo bataza kunyumva nk'aba basa nk'abari ahantu hanze biterwa n'ikintu ukunda si se ushobora kugenda ukagura ubwo butaka uri kumva nigeze kujya muri aniveriseri y'umwana umwe wari wagize ugiye bantumiye ngezeyo hano ikavuga ngo iyi se ngo yambaye nabi pe isuku nawe yarari tugenda ngo yambaye nabi ngo nyine wumva guhura umuntu wadanje ngo wambare ibintu birenze bari kubyumva umwana muto muto ufite nk'imyaka cumi n'ibiri ngo njyewe numvaga nyine ngo wambaye nyine umuntu wadanje nk'uko mubibona ukumva ndabona utarenze pe abivuga kandi bishyira bivuze ndi kumunatsire iri jambo rirandiye pe kandi ni ryo umwana mutoya uba ahantu nzi ndibuze kubihuriza harimo ukuntu umusani pe niba ibyo bintu utabishoboye niba udakeneye kugura ako kamodoka ariko nanone ibintu byo kwiruka imihanda nabyo bigabanya si byose bigabanya wibere mu rugo sibyo ujye uvayo ntabwo akamodoka wenda wagakodesheje ugaragare neza muri abo bantu wasize kuko hari abantu wasize urazamuka uramenyekana igihugu cyose kirakumenya ariko uva wa muntu biramutangaza iyo akubonye muri gukubitirana ku kabayike mweze muri kugatega n'ubundi bikira ibintu bisanzwe nta tubona bakaze ati ko twayaga tubona bakaze bimeze biti guhera uwo munsi uwo mwana yanyigishijeka nuko ububiniyemo busigaye wifunga icyangwe ni uko wifunga icyangwe mukanyenda ajya kuhanaho ruguru kwagaheza hano yawe wasobanuye uri kumva n'inkunguka uri kugisitire cya dante uri ahagaze bati ''hati mu nkunga hahagaze'' buri kubyumva ari ugaragare neza mpayimana ariko nanone ahantu biribuze gupfira ni isohokamo

baha abasani ni gute biba bimeze ngo yambaye wa mubwirutu ingenda bikunda moto ndayikunda nayigenzi ni ibyo nyine twidefandarw bigaragara ko ari ukwidefandarw byereka nk'ubwizukuri pe ku mwana yo mu ijoro nsabiye umusani babifate neza cyangwa babifate nabi ariko buri musani wese wo mu rwanda musabiye gukora akazi ke kagenda neza akagura imodoka ngende nicyo kintu umusabiye aho ni fureshi sante ubwo uratekereza ko ntuyabona uzagura imodoka nta n'ubwo kiramari nta n'ubwo kiramari yaguhaye urugero rwiza yarayabonye akora ubukwe yari yarayabonye akora ubukwe yabanje ubukwe cyangwa yabanje imodoka mubye mw'undebera

yewe nkundi modoka za benyiramada ari ubuze niba ari ifata ku mavuta wayibuze hehe n'umuvana wavuze ngo rengwa izabifata ku mavuta ngo nakamubonyemo avuga gake akamodoka nyabaguzi ahita amusubiza ahita amusubiza ngo ngo uko mu zibabonamo renga ngo suka ngo ntabwo zibariza imbigenzi we usanga tuba twakodesheje usanga ntago ari iya se usanga ntago ari iya wowe urumva nka nyakishijeri mashiringa wewe ngo yahise amusubiza uwo muntu ati uko uko muzibabonamo ntago ziba ari izabo nyine ariko ntabwo babishyuye ubusa niyo baba bakodesha aho umufungo ariko se ayo bakodesheje ku munsangano n’agaciro kaguze imodoka bakodesha rimwe na rimwe se cyane uyu munsi rimwe na rimwe ayo mafaranga bayakura kuko buri muntu wakodesha imodoka buri munsi umunsi ku munsi ukwezi ku gashira biratatu uwo yajya kuyigura ntabwo yareka ngo ndi ugakodeshe njyewe ntabwo birenga mu kwa kane ngo unaguze imodoka ariko sereka ngo bazengurutse kuri guseka kiramani buriya bukwe ntabwo buhenze kuruta mama rukurura nanjye nakubwiye biterwa n'ikintu umuntu reba n'impamvu zatumye imodoka none se ukuntu imodoka kuruta umugore nyine reba impamvu zatumye kiramana abantu akora buri abo nguni nizo zo nyine wakarebyeho kuko isoko imodoka yari ayanze cyangwa yabuze ubushobozi mu bintu yavugaga n'ubu yayiguze si ibyo ariko kubera ko wenda atayikunda nuko atayigura nyine ntayikunda azayigura ntago ariko nuko ntafite ubushobozi simba bishyira ngo ni uko ari kwa kandi kudagura imodoka

ntabwo ari ukuyikodesha kuko wakodesheje ikintu imana kiba cyabaye icyaha ngemyizi ku mazu tubamo dukodeshe si bariya bose itegeko rivuga ko igihe inzu ikodesha aba ari iyawe none se ngende zawe ibihumbi magana atanu ubwo wezi ngiye kwirirwa njya firigii nijyana igisenge ibangiza firigii kandi ubwo muganira bavuga ko uriyirwa urya firigii ariko ukaba umbwirukuri ngewe kwa karindwi nyakisoni nako imisatsi ubire kwa karindwi za igura utayiguze ibihumbi ijana byanyu za ubwo ni ukuvuga ngo twiteho mbere z'ukwezi kwa karindwi duhuye tugiye kunywa ryacu pe aza kudufata twese uzancara aho umfate umumotari nawe umwicara kumufata tuzakora n'ikiganiro nk'uri kumwereka yinyereke abantu bakurikiye de curesi live muzabibu

itariki y'ingabo ikoze icyumba mwizezerano n'izezerano mukibuga itariki nyine mugomba kubikorera maze hari iki ni ugumva poromizi ugumva ko ari isezerano ukumva deti ni itariki maze ntabwo wabyisobanurira ugahita uvuga byose icyarimutira poromeze deti ni deti mwizezerano ubwo twebwe uduhaye ko itaricyo ari ryari ubwo rapromeseti tapromes det ni det ako kanti ariko akamukosora umusa wewumvisha akavuze neza ngiye gusobanura nanjye nshobora kubyicab arikouko itariki umba wasezeranye n'umuntu iryo sezerano ririmo itarikimbee amberewe banze ukavuge <laughs> nawe ukwawe kuko ge numvishe ukutuakavuze ajemogasubiemo ahokunt aant abivuze mri kuvuga ushaka kuvuga ibyo yavuze niyo mpamvu ariwe wavuze nezalapromese etnde ariko amanota urumva byibuza nacya kabiri ndagifite ubura ko bwasubira muri nkongera ugasubire na poromesi etinideti na poromesi etinideti ubwo ni ukuvuga uri gusobanura ntabwo ngufuka ntabwo ngufuka ni ukuvuga ngo aporomesi isezerano ni itariki isezerano ni isezerano na

toya mu iteka bajya bivuga pita dukosora ibizima kubera ko hari n'abantu baba bari kwigira ibyo uriya musore wo kuri kamera yari avuze isezerano ni nk'ideni nyine ni mu gifaransa bayavuzemo poromeza avugamo na dete dete nero mu gifaransa ni deni ahubwo mu cyongereza bijya gusawundinga kimwe samuwa bikaba deyiti deyiti ikaba dati itariki kimwe ni dede mu gifarini ako kantu k'inyuma ngo kumwuzaniye gahise kakugarura ubu bakubwira inzara ni ideni hanyuma cnc ndabimenya kabisi inzara ni ideni waze ebana mwakoze cyane kabiso waganira na mitsutu ndetse na fonike foneke ntabwo wabisoza nzabimenya tu ugera ubu ngubu foneke nubwo hanyuma ntabwo ryongera kwicikamo arimo nagacishamo nange kugira ngo tugire mu rweyanya bituma kenshi banabitinda bakavugana uyu muntu byanga bikunda nanjye nzamumeze akagafata so ubwo ngubwo rero mwakoze cyane mugere mukorere na sasibusuraribe kuri yutube cano ya mitsutsu mitsutse komedi mukomeze kureba n'iyo ndirimbo ye kandi muzamutore umukandida wacu arakana kane niba agihoni hari umuntu witwa samu zubi muti yanjye yamajije kuba umudepite kugira ngo natanze kandatire nk'urubyiruko rero tumenya inyuma kugira ngo muranamuzi azabakuriye samu wa zubi komediye yatanze kandatire ku mudepite uhagarariye urubyiruko uhagarariye urubyiruko inteko nshinga tuzamutore naho sibatora yego baratora tuzamutore mm. bizadushimisha tubonye umuntu w'umudepite tuzai twisanzura minisite sinari nzi ko nyine ari inshuti y'urubyirukoinsuti y'urubyiruko Is... utuma twishima byarashimishije ku buryo numva nanjye nange ubungubu noneho duhuye namuvugisha kandi mbere twabaga tuzi ko minisitiri kumuvugisha ari insazi ariko guhura rwose mukaganira ibintu byiza kuri rero tuzatubonye ahantu uriya muvandimwe samu tuzi nka zubikomed nyine yiyamamarije kuba umudepite uhagarariye urubyiruko nteko ishinga amategeko tumujye inyuma tumwereka urukundo hanyuma tujye tubona umuntu tuganiriza twisanzuranyaho byaba ari byiza foneke wowe hari ijambo rijyanye umurenzaho genda rirenzaho banshyigikire bashyigikire bitewe tubicamo yitwa foneke purasi eeee foneke purasi ucishaho ucishaho komedi na filime eeee filime eeee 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 faripi niwe wanyambitse niba wanyambitse kino cyamubiri muri kubona akorera hariya i nyamirambo i Nyamirambo kuri mirongo ine mu cyapa kizijya kurya nyuma ku musozo w'icyapa neza niho akorera kandi nawe wambwiye ko agomba kugenda akagutamo ukanahamenya ukazugendera sibyo sofaripi rero ukeneye ko agutamo wamuhamagara kuri zeru karindwi zeru karindwi umunani kane umunani mirongo ine itatu gatanu karindwi aho ni fureshi sante reka rero tunasoreza aha ngaha natwe tubasabe gukomeza kubana natwe komenti layike endi sheya kuri de choice live ubundi mudukurikirane no ku mbuga nkoranyambaga zacu kuri instagram twitter na facebook ni gutyo twitwa the choice akarongo kwasi cyangwa andi sikoru ugashyiraho live kabana natwe dufite na webusayite ya w eshatu akadmo the choice live akadomo com tuba turi no kuri tivi kuri sibo tv mukurikirana ibiganiro byacu imana ikomezi barinde naho gutahathe choice live.